Umuziki ntibakubwira. Umuziki ntibakubwira. Umva rero, mwabaretse maze mbabwire. Sasa ubundi yewe amafaranga mfite yandiye. Ninde umuntu ugomba kumoka nk'imbwa nkahita muha imodoka aka kanya? Kumoka gusa. Ngaho moka nk'imbwa sha. Kumoka byonyine. Moka sha, moka. Byaraje mushyiremo wo wo. Moka neza, moka neza. Oya, oya, wowe uri n'ikirara, ntabyo naguha. Ntabyo naguha, wowe uri n'ikirara. Ubundi umuntu w'umukire nkawe ni gute uza kunywera ahantu nk'ahangaha? Ngo umuntu w'umukire ni gute nywera ahantu nk'ahangaha? Ahantu nk'ahangaha. Erega madamu wanjye afite amafaranga. Nagiye gutya. Nari namwe mbona nkubitanye na miliyoni. Miliyoni ndayareka. Niyo mpamvu rero natwe tugomba kurunywa. Umva rata wowe, igana ingurube, igana ingurube. Sawa. Urakoze kunshimisha. Kubera ibyishimo mpaye. Za miliyoni nakubwira. Ureba se sha. Sasa wowe uri imbwa. DJ shyiramo umuziki twibyinire. Mundeke mbabwize ukuri. Ariko kuramo umuziki, kuramo umuziki. Telefone si yanjye. Bose ni njye bahamagaye, ni njyewe. Wowe kuki ushyiramo nimero z'abakire ushaka do? Dore utumye bakupa yari na sheri wawe. Wowe w'imbwa ugira sheri. Niyongera kuguhamagara ryagaye narakwimye rwose ndahita ndiguha njyewe Rugwiro ndarahiye aha ngaha. Yewe sheri wanjye ni mutarambirwa rega uraje ubibone. Sone Uko kahamagaye kirahambere shamba. Niwe. Ngaho shamba itari numva. Alo sheri. Alo. Umeze ute se? Sheri. Kunongwe nari ndi mu kazi nananiwe cyane ariko. Wananiwe cyane? Cyane ubyumve sheri. Sheri nyine. Genda mu rugo ufite amazi ukarabe uryame uruhuke. Ndaza kuguhamagara nimugoroba ntugire ikibazo. Sawa sawa sheri. Okay. Uzi ko burya uri akagabo? Wamubeshye ko se utuye? Yes, muri convention. Muri convention ya wa muheno ngo ni convention. Reka se nitahira rwose reba niba akazi nagasibye uyu munsi kanigende. Reba wigendeye. Yewe ubundi Rugwiro ngomba kunywera mu gacuma namwe mutahe sha. Sha. Madungu. Karabe bakeka kwe. Rwari hatari. Uragera ubyumva. Barinze rwose. Rwari kiriya clinic. Kweli kabisa. Cyane rwose rwarusembuye. Uzi ko rero uriya mugabo yakugurira ukanapfa. Ye, sha tugenda ahubwo. Turano rwagwa kabisa. Sha, je nukuri nemeye usibye no kwemera none. Uriya mutipe je yanguriye. Ubagiye rwose. Usibye no kugurira yansagambije neza neza. Uretse ko ngero runo gupfa rumva n'ururimi rutaresohoka neza. Ubonye wapfuye rero radiye. Ese mazungu nawe uranyega wakibura yesu. Ariko wapfada, wapfa. Oya ntabyo gupfa. Aho ndabona hano si wawe ra. Aha ngaha ni iwanjye nyine urabona nyine muri convention. Icyo kirugu. Iyo niyo convention nyamvuga. Wayibonye? Ubwo nyine rero. Reka mbe nanjye ngiye rwose. Ariko nyine wewe gera uryame rwose. Ariko nyine mu gitondo ahanyura da. Nahanyura nkaza kureba. Uko naramutse sha. Sawa turahura. Kabe ngiye. Sawa. Sawa sawa. Noneho ntumbeshye. Bya bintu byawe byo kuza umbeshya uraza gupfa ubusa. Karigire mu nzu yanjye convention. Nayibona sasa. Buriya ngeze iwanjye nta muntu ugomba kumvogera. Wenda. Aho ndumva ingingo zose navunaguritse. Zoga Rugwiro yanguriye kuzibagirwa. N'Imana yaterura igakubita hasi kampana. Ariko rero nibutse ko na sheri wanjye yampamagaye ndi mu kabari kamuhamagare. Rwose. Ahubwo se na nimero ndazibona se? Harya yitwa kamuhamagare. Alo chérie. Oui. Umeze ute bebe? Meze neza chérie. Mbegwa umunsi ndabona wamuje akazuba kaje. Umunsi meze neza rwose nta kibazo. None se chérie? Oui. Ubuse hari ikintu wambwira noneho uyu munsi se? Chérie uzi ikintu nakubwira? Nuko ngukunda cyane. Nanjye mukunzi rwose ndagukunda ariko se chérie? Karame. Ejo uzansura? Chérie nzagusura nta kibazo. Oh, wow, byiza cyane noneho ko uzansura. Chérie ndumva nta nibirenze twavugana ariko chérie ngusaba akantu. Chérie fata ku mutima wawe. Chérie nawe ufashe. Uhafate koko. Urumva umeze ute? Karame. Sigaye nkunda ugakabya. Warwana wese nabuzwa n'iki kugukunda. Chérie maze uranshimisha. Byatari noneho wewe uranyica cyane. Sawa sawa noneho turaza gusubira chérie. Sawa nta kibazo. Ndago. She baba we. Use. Umwana w'abandi. Uziko ndavuze nibagirwa ko ikizumba mari ikibandahure ni igihuru ni igiki. Yesu we ndazibandwa nzerekeza he? Se nzamwinjizamo hano mufashe nk'abageni. Ni iki? Noneho rero ibi bintu ndabona ntabyo. Ndapfuye mwana w'abandi. Ariko nkoze ubugoryi rwose. Makenga ndebye nabi, Makenga ndi ikigoryi rwose ndi kwigaya. Ibi ntago bikwiye. Ntago bikwiye rwose. Yewe Madu, urasi madungurira. Madungu. Karame Makenga gafirimbi. Ndakumva. Yego. Yewe. Niko inkoni ishyushye ku mutwe. Wahita uyasesha. Banguka nkubwire ndagukeneye cyane. Reka nze wenda ubwo ufite icyo ugiye kumbwira ye. Gira banguka. Yewe banguka. Naje. Ngo ikibazo ni ikihe? Ngo inkono. Yewe inkono se ahubwo yonyine. Ugira ngo hari n'ingata nashyizeho ku mutwe. Igitura yewe. We na kaga nkoze. Dore ngize ntya uri ubizi ko ejo wa mukobwa yampamagaye turi kuzisepera. Ndabireba. Noneho amaze kumpamagara. Naho yanakunda namuhamagaye hari. Kira ku gutwi. Naho mbwira ntejo uzansura se chérie. Ati nzagusura rwose ntugire ikibazo nibagiwe yuko mba mu kibandahure. Ubi bintu ni ibiki nkoze koko? Ariko se sha ubundi iyi ni inzu cyangwa ni umutiba? Mana we wazana umukobwa w'abandi hariya wo kwa boss sha ubu si ni inzu wamuzanamo? Ibibazo hanukiwe n'ibisimba bimwe babyita ibisharobwa. Ngabibaza umukobwa mu mukira hanukiwe n'ibyo bintu. None se Madungu ubu wewe wamfasha iki koko? Nta n'igitekerezo. Umva nkubwire ngiye igitekerezo ndagifite. Ntibuka Rugwiro yarayatwiyamiyeho sha igihe twaruseperaga. None se Rugwiro twamugira dute ko kuramukira? Tujye kumwiba. Akuzi kari iki gitekerezo ni nyamibwa sha. Tumaze kumugenda tumwibe uko mbyumvise. Kuko we ako Madungu twanajyaho rwose ubu ngubu kuko bimaze kundenga use namushyira. Ntabwo tugenda twese. Nyine wowe ngewe mbanza ngucungire. Koko uzi kari byo. Ntabwo ko nawe yo nyine. Kabisa. Ubu ngubu twakave twose ntufite hano. Yampaye. Kagira inka n'abana rero. Ahubwo reka tugende ndabana nkunekerere. Uragiye usubira ku marembo. Harya ku marembo hamwe kuri cya gipangu. Kangenda nyine usanga ubwo turaza gusubira. Ubwo umugambi turawujuje. Turaza gusubira nyine ngarutse. Madungu uraza kumbwira ubugoryi turahageze urumva. Sigara nyine ndaze nyine cyo kugunekera duwahabonye. Uraca hehe? Tataka ahubwo batakumva. Ndaze njye kukurebera. Urasigara aha. Sigara. Nabundi mwana wa rwose nukureba iyi myenda nawe rwose ukayikuramo nkayigufurira dore umaje rwose kubaga gahungu keza umaje gukura nawe ujye wiyitaho ariko ubu ugiye wari wewe uzahora mu mihondo. Nubwo swe yatwaye amafaranga ariko humura nzabitaho uko nshoboye. Reka ndabakunda abana banjye, ndabakunda rwose abana banjye. Matungo uri kutuguye. Ego mana. Mumbabarire. Ariko mana we hepfo byakomeye. Akasa nawe waranasaze. No nawe nasaze ahubwo. Ndakubwe di. Umuteke arangiza ese si uhaze nyarukire. Ndakubwe. Nawe nise rwose matungo uri. Ego mana. Buhoro cyangwa yabanje kwiyibira za zahabu zose ubu baranazifite abanza kuzikenyereraho. Matungo urigeze kudukorera uriya kera yari umukozi mwiza. Nabaga hese icyo gihe. Wowe wari utaravuka haburaga nk'umwaka umwe ngo. Dore kirara ko wari upfuye warunda. Nari mpfuye da. Yego ko wari upfuye. Nari nkubwe. Ahubwo reka mpengiriye. Nibyo. Nacyo tugwereke. Undeke ndagiye. Nacyo nanjye ndi kwita. Kandi murakoze. Ngaho wirirwe neza. Bya madunguri nabyo. Bana we. Ngeze mpita kubwa. Kagiye mana. Ngeze nkibakubita amazi mbaguyemo neza. Uri kunkanga se kandi no nta kintu wibye. Niba ndakubwiye ngo njya mu bwiherero ngo nawe ndibye. Ubwire. Shaka ndi mayeri rwose. Shaka ndi mayeri. Ase madunguri. Shaka ndi mayeri rwose. Dore arampamagaye. Mwitabe nyine. Allo chérie. Windi kukumva. Ngo bimeze gute se ko isi umpamagara none?